cy'abana ndagira ngo mbwire ko na mwana usicyaravuma Rayon Sports irabiswe ari umugore wacu irabiswe twe tutayitinye urabara umubare w'ibiti duteye nubara kubara umubare w'ibiti duteye ibyo nibyo bitego tuzakubita Rayon Sports twege nabwo badufite mane nubwo abariyo bavuga ngo twarabatinye ahubwo twege nabwo tujya dutinya Rayo irabiswe ari umugore wacu nabwo tuyitinya nabwo badufite duhora turi tayari duhora twitegura ibyo byose ni ibintu bidushimishije turishimye cyane oya ntabwo jewe mu biganiro wagiye numva ntanga sinagiye mbabwira ko abafana bacu bitabira ntabwo akunzi ba peri ibigande iki none ku gikorwa cya leta ku mukunzi wa peri umva ne wa mbere ni uwa mbere nta n'umuntu wamuruta cyane ni umunsi w'umuganda rusange ariko by'umwihariko ubwiza bw'umujyi wa kigali uruhare rwa peri cyane cyane yego iki gikorwa kiradushimisha ni nacyo gitushimishije cyane ubusabane bw'abakinnyi ubusabane bw'abafana ndetse no kwikora no gukora umuganda no gutera ibiti kugira ngo tuzagire umujyi mwiza ufite ibiti ufite akayaga keza bitwebwe tubigizemo uruhare Aba bafana bose bakoze rekara Ego najya ngo mabwire tuyibona isiramu ibitego mu izamu na mu kibuga ariko najya ngo mabwire ko ubu ngubu ni ubudasa ku ikipe ya APR turi kumwe live n'abakinyi turatera ibiti Ego It's okay. Njye ikintu kinejeje cyambere mbere na mbere kuba ubuyobozi bwa APR butekereza ku bafana bose bakavuga ngo reka bazanira abakinnyi babo bakorane ibikorwa bya leta bya buri munsi gutera igiti ni igikorwa cyiza nukuri turishimye ubuyobozi bwa APR kuhera ku nzego zo hejuru iki kintu badukoreye ni cyiza cyane umukinnyi wa mbere bamwita mama dos abadupa tuzagitera twongera tugitere abafana bagitere tuzagite ngo twongere tugitere tuzagitera abadupa umva muvandimwe mumwibona bebere munyarwanda ne wumva akamaro keje nusekuseke kibondo umva muvandimwe ni gikone interinasiyonari niwe muhaye ijambo sibyo murakoze kuba mutwakiriye hano aho turi gutera igiti aho turi gutera igiti hano sibyo ni ibintu mureba yuko twishimiye muri rusange sibyo muri rusange iki gikorwa APR dukoze turi kumwe n'abayobozi ba APR FC urabona yuko ni igikorwa abafana bandi batigeze bakora ayandi makipe atigeze akora sibyo urabona kuba turi kumwe n'abakinnyi turi kumwe n'abayobozi ni ikintu gikomeye cyane muri rusange sibyo ubu ni ubutwari kuri APR ni ubutwari ku bafana ni ubutwari ku gihugu ni ibintu binejeje muri rusange igikorwa kiri kubera hano ngira ngo nawe uri umunyamakuru nawe ubikurikiranye urabona yuko ari ibintu byiza muri rusange umukinnyi mwe okay mama dusi niwe twagiteranye giti yego eregura ni umustari urana umustari sibyo uzarebe niyo ngiye kuri match mba namwisize hano kugahanga sibyo nishyizeho mamadu sibyo urano umustari nkanjye gikonete nationale rero niwe twateranye igiti aperitupa ndani ndani igiti reka natwe tubanze dushimire ubuyobozi bw'ibanze ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo bifuje gufatanya natwe muri ibikorwa tunabahumuriza yuko biri no mu nshingano zacu mu birenze umupira dufite n'uko tugomba kubana no kubahiriza gahunda za leta muri rusange
barabidusabye ariko natwe biba biri mu nshingano zacu murakoze cyane ariko mu zina rya APR nongera nashimire abafatanyabikorwa baraha murareba hano kuno hasa neza ni ibiti ibiti ni ikintu kingira kamaro cyane ubyo avuga ku buzima bwacu bwose udafite ibiti ntago wabaho abashobora kugenda genda hanze bakareba isi yambaye ubusa iyo wamenya akamaro k'ibiti ibi rero biri mu nshingano zacu tuzakomeza tube yafatanyabikorwa banyu nk'uko mwabivugaga yewe moyo turahari igihe cyose muzatwiyambaza zaba duhari abafana ba APR rero kubareba harimo ingeri nyinshi cyane abanyabwenge benshi batandukanye umuntu ushakamo bagronoma barakuzamura amaboko ni ukuvuga gukurikirana ibiti ubwo songa mbere yadufasha mu bafana bacu turebe dedicated team yabyo bimenyereye hanyuma ukora n'ubuyobozi bwacu natubegere dukore inshingano zo kuza kubungabunga ibiti reka nshimire abafana rero by'umwihariko rero cyane harimo n'umuyobozi wa korondero zibiza ibikorwa mwakoze ubusobanuro ibintu ni ibi ni byanyu kuko dukomeza kubakangurira buri munsi murebe hari ahantu twateye haba ishyamba nk'iri ukajya uhanyura uvuga ati iki ni igikorwa cyane muzaba mubireba ni ibintu bishimishije cyane nawe wumva ku mutima wumva hari uruhare wagize wumva ubwira umwana wawe ubwira umwuzukuru wawe ibi biti biraha ni twebwe abantu ba APR twabiteye ni njyewe ugiti cyanjye nabiteye murakoze cyane ndumva nta bindi uretse gushima ariko kuri kwizeza ubuyobozi buraha n'abafatanyabikorwa buriya twungutse inshuti hari bamwe twari dusanze tuzi na nyuma akuntu atandukanye ariko none twabonye imyenda itandukanye ubwo uko mureba APR nanjye yezi muzazibaza nahafa oya turazibaha hari n'izihari turazibaha izihari turazibaha n'abavandimwe rero uyu ni mwene wacu tuba turi kumwe muri byinshi by'umutekano namwe igihe mwajya mudukendera mwajya mutubwira abantu barahari abantu bakunda igihugu cyabo baragikoreye barakivunikiye baracyagitangira amaboko yabo uko mubareba haba mama ababyeyi n'abakiri batoya bari tiyari kuba bagira icyo bakorera muri igihugu murakoze cyane promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.